It's caught in the crossfire. We, bite byawe ko ufite ubwoba? Wambaza iki? Kuri kujugumira diya, dutahe. Ntawe nazanye nawe mvaho. Neza, ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Urarwaye? Winkoraho, mvaho. Neza, ufite ikihe kibazo? Ngwino rero tujyana, mujyane mu rugo. Neza, uraguma hano ku muhanda uri gutitira? Tugende mu rugo. Mvaho we, ntabwo uzi ikintu mbonye. Ikintu ubonye igiki? Hano haciye inyoni riri kumwe. Inyi? Mva iruhande mwana, urahinikiye. Gigini akorora ari Ahubwo igitangaza. komeza wirarika aho ngaho, niri kwiruka. Rinyuze hese? Rinyuze hano se? Wapi, riciye aho hantu. Ritambitse gutya? Mm. Umva se, uriyo wabona urwaye amaso. Sha, mwana we. Cyangwa reka nkubwire, ushobora kuba ufite umuriro wakurenze. Uzi ko umuntu iyo afite umuriro wamurenze atangira kubona ibintu bidahari se? Noneho uravuze ngo mfite umuriro. Wakurenze. Ndakura mwana. Reka Nkura nkujyane iyo mu rugo. mikino nimba utari Reka kubyemera. nkujyane mu rugo utaza Ndeka guhura mwana n'ibindi we. bibazo. Uzi ikigini mbonye? Ewe data we, kiranyirukanganye. Gutya abantu basara umuntu yari azi ko ari bazima. Kiranyirukanganye. Umuhanda wa hano ruguru turawiruka, turawumanuka, hano ngiye kwikira. Ubwo nyine ubwo nawe ucitse igini, igo. Ese mwana, waretse kunsonga ukigendera? Reka nkujyane mu rugo. Nese ubu nabona nakubona ku muhanda umeze gutyo wataye ubwenge ngo ubonye amanuza, nkataha nkajya mu rugo? Ahubwo. Ahubwo iki se? Tangiye kubona ibintu. Reka, umva, ihangane nkujyane mu rugo, sibyo? Humura, njye ni Oya mwana. nindibona Ngendeka, oya. ndakwitangira. Oya, aranyitangira se wowe wako wigize kabutura shaho muri karitsiye. Kabutura se gute? Iruhande. Umva se. Se wandeka. Ihangane dutahe, sibyo? Ndibu- Narindi mbonye hariya hirya. Humura, nta kibazo, reka nkujyane mu rugo de. Mwana, njye uri kubona nasaze se? Ngiye guhamagara rero, ngiye guhamagara mu mama wawe aza arebe Guhamagara. ibintu niba wasaze. Diya, ntabwo ngusiga hano. Waretse ariko Ntabwo kunyiyenza. ngusiga hano. Ubu umuntu, wowe umuntu usanze yihishe uje Diya, uvuza tugende. induru. Ngaha rero ngwino dutahe. Ndetse. Ngwino ariko. Mwana, kamubwire, ndekura, ndekura. Jya imbere dutahe. Ibyo by'amagi dore usize nanuza, tugenda. Ibyo bintu by'amagini uri kuvuga, kira kira, tugende. Mvaho, mvaho. Ubu ngubu rero Mwana, uzi ko uri- duhuriye nacyo hariya? Tutahe nyine. Duce ruguru. Duce ruguru, hano niho hari inzu, tugende kandi. Mwana, byaba byiza mwana duciye ruguru. Tugende gutya. Oya, nakubonye urarwaye, ntabwo nakureka. Uri kumbonamo umusazi? Yego. Neza, utangiye kubona amagini ku manywa se wo? Tutahe. Mwana, urabangama pe, sinkubeshye. Tugende, nanjye urinyereke, sibyo? Tugende. Mwana, mvaho. Tugende unyereke ayo magini. Se wanditse nkiyisubirira? Dutahe mu rugo ariko. Urasubira mu hariya ni mu rugo Wagira se? ngo uranshimye, urongera kunyitambika, urambona. Mbese reka nkwereke, ubu ngubu ubu wasanga umuntu w'umuturanyi yasaze mu muhanda ukamwihorera? Tugende. Winkurikira nyine. Ase Uri bwitahane, ngaho genda. Inyuma utaha, nyine. ngaho taha. Nyine mva inyuma, ngaho genda. Genda rero. Genda nyine. Genda, guma ngucunge. Ntabwo nshaka kugenda mu nzira imwe nawe none. Utasara ukabura aho utaha. Tugende, tugende. Ngende kandi reka nigire mu rugo. Nyine Ndaca ruguru nyine. Ngaho ntuzane ibibazo. Ntuzane ibibazo. Mwana, Nese kuri uzi kuvuga ngo ikintu ubonye ariko mbonye? ibintu? Uzi ikintu mbonye? Mu rugo. Uzi mbonye akantu, Mana we, ukabonye? Kameze gute? Uri ka Okay. skeleton twize. Okay. Reka noneho mbwiza ukuri, sibyo? Hagarara hano mu gacucu utuze. Urahagarara ariko mu buryo Hagarara waretse hano. nkugenda. None ngende kandi. Ntabwo wasubira. Man, nawe uri Umva. kumeze nk'icyorezo. Umva, reka nkubwire. Umeze nk'icyorezo. Ngansobanurire, ni igiki ubonye? Ubu afite n'isereri mu Nyine mutima. Mbwira ikintu ubonye. Rega nsanze urimo urajugumira, ndavuga ese kujugumira ubaye. Njyewe ndashaka kwitahira, uri kuza undusha. Nese ko mu rugo ari hano, ukaba uri kujya guca hariya, urumva biri buhurire? Ndazenguruka nyine. Urazi kuki se wajya Aho kuzenguruka? kuki abantu mwanga amahoro? Nanga amahoro gute? Reka nkubwire rero, umva, icara utuze, sibyo? Ndeka, ndeka. Ibyo bintu reka by'amagini ni ibintu ubona nyine kubera ufite stress, urumva? Ufite stress, wananiwe. Reka Buriya nitahire. wanasanga ufite wenda na depression. Ndeka rero nitahire. Ngaho caho utahe. Ntago rega mu rugo waca hano. Uretse ubu wambwira ngo ugiye mu majyaruguru ugaca mu majyepfo, ibyo bintu urumva ngiye nabikwemerera? Sawa rero, ngaho. Nese ubu wowe Ndeka rero. Ntujya ujya gusenga? Wagiye warebye mu muhanda usikorera kutakabona? Ntakabona se? Ntakabona ibyo bintu uko bitabaho, ndabibona he? Njye se mfite ubushobozi bwo kubona ibyo bintu? Njye amaso yanjye yabibona? Sawa rero, ngaho ndeka, njye nabikubona. Ntacyo. Manu, uri n'itesha Ntabyo. mutwe, uri n'itesha mutwe, sinkubere cyakora uri Gute? itesha mutwe. Umva, tugende mu rugo wanyu, tugende mu rugo ugereyo Ndeka. uryame. Manu, w'intesha umutwe. Tugende mu rugo ugereyo usinzire. Oya, tugende mu rugo. Manu, wandetse. Uyu Wandetse. sare mubi we, nawe urasaze se? Ibi ni iki bite? Bitewe uko ndeba wenda gusara. Iki? Ujya ngwino. Uretse mutangiye gusara, nababonye hari umu Reka nigendere. Ujya hehe? Bigenze biteze. Igiki se? Igiki? Ni igiki? Igiki? Rata, tuza, njyewe unyibwirira. Tuza. Uyu we ni Tuza. umusazi. Tuza. Ikiri. Tuza. Uyu we ni Tuza. umusazi. Ntacyo. Uyu we ni umusazi. Icara hariya utuze. Ngaho. Icara hariya Cyo utuze. kumbwira. Icara hariya utuze. Bigenze. Icara hariya utuze wa mugabo. Noneho abakobwa, noneho umuntu mwaririye amafaranga muraza kumirwa. Icara hariya utuze, muraza kumirwa diya. Ngiririya. We nyihamagaza mwana. Ngiriya. Rata, ubonye iki? Umva se, Nawe ikintu iki ubonye? Ikintu ugendere. Ngiriya. Ye baba bambyaye we! Yesu we! Ye. Mba namwica, namubwiye buriya nkuye hariya hirya, ankuye hariya hirya hirya, ambwira ngo ntago rihari, mubwira ngo Nawe waribonye? Naribonye, twigendere, umva. None se buriya nta kintu bimutwara? Ndiramwica, kireka igifungo.